Nzira, ndaje, nje kukureba. Buretse agahinde, muze mbabarira, ndapfukamye, muze mbabarira. Hereza. Banza umuhe hano mu mugongo, byigiraho we. Aho ubundi bigiye he? Buriya ngewe iyo mbihasanga nari guhita mbitapuragura nka. Ariko chérie, si ubizi ko nkukunda? Noneho ku bwanjye, sibyo, hari akagame nshaka ko dukina, ariko Akahe, dusoze chérie? Ariko dusatse dukoze neza. Noneho umva nkubwire akagame. Umuntu uri bwaci hano, umuhungu uri bwahanyure ukamukubita urushyi, apfa kutarukongera, kuko ntarukongera nawe urama icyo nshaka. Chérie wowe, chérie, utagira ikibazo, ntabwo anyongeranyeza. Ubwo ngubwo ntacyo, reka turebarebe nibaza umenye ko nkuriye cyangwa wowe undiye. Si nguriye ara, reka tuze duhere kuri uyu nguyu. Naribi. Ndakumva nyine, ngewe ngeze mu nzira, ndaje, nje kukureba. Oh my God. Binyuze ngo ni rafiki, ntabwo nari nzi ko ari we. Oga nkamwe wazajya ubanza ukitegereza umuntu, ukareba niba ari we muba Ari muri kumwe. rafiki. Izo burage ntukajye uzigira ku bantu. Nanjye ariko ntabwo ari ntuzongere. Ntabwo bizongera, nzajya. Ariko urampaye karindagira. Chérie, mba twumvikane, umuntu nawe ugiye kuza uramukubita, nanjye ndaguha icyo ushaka, chérie, ni ukuri. Urakima. Njye natsinze. Njyewe se imikino ko nyimenyereye, buretse uze urebe none ko batari kuza se. Ndabona hari haturutseyo umusaza. Kari agasaza kakagira, ariko ntacyo wowe. Ah. Hoya ntacyo. Narebe nanjye ndaguha icyo ushaka. Ntacyo, njyewe sinayaguhaye ko neza. Wayampaye. Nawe ugomba wimereze rero. Ntari. Katari gutebuka. Mbaje ariko. Mfite ubwoba, arankora ku mutima wowe. Rero uriya musaza aragukubita. Oya, ntabwo. Ndabona uriya musaza agiye amafaranga. Oya, nta kibazo. Oya, ntabwo arahagera, reka agere aha ngaha ariko. Buretse muze mbabarira, muze mbabarira. Ariko kamanza ngo muze wajya. Mbabarira ntubite. Urareba ibintu kinkoreye. Nari ngize ni kwa bukwisi umwe tujya dukinana mu busatire, buriya turamenyeranye. Mana, ubu nagukubita umugeri nkahita nkwica. Ntabwo wa. Ubanza urebe ibintu ubu ngo ubu nari nigize ngo mvugisha wowe. Ihangane muze, ihangane pe, ihangane. Rwose nari ngize ni kwa bukwisi tujya dukina gahinde, muze mbabarira rwose, ndapfukamye, muze mbabarira. Ngo nyine ngo mukina ngo agahenge. Kwa bukwisi ara mu busatire. Kumbwira igitutu kweli, nyemera kweli, abo ngabo niba uri kugira ngo naho uzi ko utongera ngo nashaje, nagukubita nkagutunura njyewe. Muze mbabarira pe, mbabarira, niba ntakaboko. Mbanza nkubwize ukuri, wajyana we. Nimba ari guca iwanyu bakureze, umenye neza ko ari we uzayobera agahita agukuramo umutima cyangwa amara. Muze, ntabwo nzongera pe, ntabwo nzongera gukinisha n'abantu. Ndakuretse, ariko n'ubutaha ujye umenya n'abantu ukinisha. Urakoze. Ariko Urayanyishe, uragwaye. Ariko ndababaye ubu. Oya. Mwana yanjye. Ayiwe, dore imikino yanjye, mana we. Bari baguhitanye. Urabwire chérie, umva nkubwire, mpereza. Banza umuhe hano mu mugongo, byirigiraho we, aho aha hepfo aha ngaha. Oya, amazi yishyure. Kiriya gisaza wagira ngo ni ikimarine. Nakubwiye nakwereka. Ankubise uru hano mu rubavu, mana we. Si uko ubu se chérie, koko nawe tubwizanye ukuri, ubu ndakongera ayandi banankubise ko. Noze njye se iyo bankubita ntabwo nari kuguha ayandi. Chérie, nawe uri umugome pe. Se bino bintu duhite tubireka pe, duhite tubireka, mwana we, n'amafaranga arashize, ariko urangurira basi. Umugurira ibiki? Ngaho dore ngaho yagezeho. Nakubwiye ngo uriya musaza araguha bene wanyu wanga kuwurira. Chérie, ntabwo nzongera gukina ino mikino pe. Mu bintu tuzajya tuganira, tuzajya tuvugana, bino mikino tubikuremo, kuko bino bintu byatuma unaparika. Ariko se koko, Mana yanjye, igikubitwa n'inkuba cyari kinkuyemo roho n'umutima, hareba ukuntu kiba kinkubise urushyi. Ariko ninza gusubira inyuma ngasanga bigitumbaganya hariya, ndizera neza ko kimwe ndi bugikuremo umutima. Ngenda njya kukomora. Waba ungiriye neza. Baraguhaye. Oya, ariko chérie, wowe ntabwo ubizi. Oya, nuko biriya byari imikino. Urebye ngewe muri karitsiye nta n'akandi kantu kamenyera usibye kariya gasaza ko nkaba bari nyine kuriya twari turi mu mikino, nkagira ngo nyine tubisoze neza ibintu by'imikino. Ariko hagize akandi kantu kamenyera, wareba uburyo nagahekenye na Dukomeze dukine umukino, hacaho akandi. Oh, yaho ubwo tugenda nyine ujye kungura ku gasoda. Ubu nanyomora nyine, ndi kumva ameze nabi, ariko ahagize akandi kantu kamenyera nagakubita imbere y'amaso yawe, nkakwereka ko ndi umugabo. Aho ngaho, fata aho ngaho tugende. Umugabo wanjye bari bamwishyuye. Kirankubita urushyi ku Mana yanjye. Ibyana by'iki gihe ntibikigira umuco, ntibikigira umuco. Urandeba ukuntu gihura uduceyo no kuri ngewe hejuru ngo mpa, kigashaka kunkuramo roho. Mana yanjye, ubu koko, ubu kandi nasubirayo, ubu nasubirayo nkakinyuka, ubu nasubirayo nkacyongeza. Ariko aho gusubirayo, nshobora gusubirayo kubera ko nabonye ari bibiri bishobora no kunkubita. Kandi mpamagare niba umuhungu wanjye, ndabizi nta mikino agira, niyaza arareba ibyo ari bubikorere. Aro sha, byihorere, byihorere. Abakubitwa n'inkuba bankubise inginga 900. Ni igicucu cyambaye ibyinda by'imihondo kiyeho, kiri kumwe n'agakobwa k'inzobe, kikunkubitiye urushyi, cyanciye umutima. Hoya, nubwo ndi kuvuga, umutima ubu ntabwo urimo gukora. Kibuku iyi ngo nawe hari umukobwa wagukubise urushyi. Uwo mukobwa yari ateye ute? Nicyo nakibonye, nicyo gikorwa cy'ibisatsi gihe cyambaye ibipantaro bye by'imikara, kiri kumwe n'ako gahungu, niko kanyinduye shaka, kari kanyije. Mbabarira utebuke, uze urebe, uze urebe, baranyishe. Ahubwo uze uzane n'akantu uze nimba bakita ngo ki kamwe batwaraho imirambo yamuhuye kabisa. Tebuka iminota 2, urebe uyu munota umwe uba uhageze, mwereke ukuntu tugosora imbwa. Sawa, ngegera nze mbanze nyihane, kandi ntanatinda no kuza. Ndasubira nimba ku busenta ndagikubita, ngere ku busenta nimba turaburana. Ndabizi neza ko mu busantire nta masegonda ndi buhamare. Cyari iki gikubitwa n'inkuba cyari kimotoye kare, cyari kimazemo umwuka. Bari ahangaha. Ni bya bikobwa byari biri hano? Ni ibyari biri hano. Icyo gikobwa nanjye kirama, ariko iyo nyifata ndetse ubu bigiye he? Ntabwo mbizi pe. Ubuze ubundi bigiye he? Buriya ngewe iyo mbihasanga nari guhita mbitapura. Kwicwa n'uburoro, Mana yanjye, ibi ni ibiki kuko mwuka byanjye? Muze, wariye ibiki ko ndi kurwagutsa ntuhaguruke? Ariko Mana yanjye, ni bu urakitwa n'amabyi muri aka kanya mise nkwanga wasi. Warambyaye, ariko njye nari njya gukubita uriya mukobwa wagukubise, nako ni umusore. Hanyuma ngewe wari urimo kunyigiraho za karate ngo wari kubakubitisha. Oya muzehe, 50. Ntabwo aribyo navugaga. Njyewe nakwerekaga uburyo ki nahita mujidura akantu kabuye. Ariko Mana yanjye, ngo urajidura mwakabyara. Ntabwo ubizi. None kiriya gisore cyo cyagukubise cyo, none cyo nari kugifata nkahita nyikubita urushyira gutyo. Nonyihaye muzehe, muzehe we, muzehe, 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 kanguka, ndamwishyura muzehe, muzehe, muzehe. Muzehe, muzehe. Ndabwira mutima. Muzehe, kanguka we, muzehe, kanguka. Ariko mwadutabaye, ariko mwadutabaye, mwadufashije mukadutabara. Ariko muzehe, kanguka, arakanguka. Aha turi ni hehe? Imana ishimwe, muzehe, umeze neza. Dutahe. Nibo. Dutahe. Aha ngaha turi ni hehe? Dutahe, ariko fata inkoni dutahe. Aho turi niyo mpamvu mbwira nahageze gute Ni hano mu hantu? muhanda, dutahe. Ni mu muhanda njyana rutare natsinze, ko mbizi ko nta nzoga naraye nyweye. Ndagusize noneho usigare wenyine, waje tugataha.